fausse mélodie. Namure zije chire chire chingana ni imyaka myinshi man. Nigeze kumufungirwa. Igiye yaraje muri Cox Studio. Twari Nyanza. I remember ndabizi ko nababyibuka ndavuga nti basi bamfunge. Ariko melody agende. Ariko ndi proud yo kuba Bruce Melody asinye contract. Amafaranga angana kuriya twaratangiriye kuri zero ari njye wabigizemo uruhare. None abanyamakuru bakaza kumbaza ngo kuki bamananye na Melody ngo ntwaye mu modoka. Ese waba hari icyo wifuza kugura kuri resitora ukunda ku isoko se cyangwa se ibindi bitandukanye? Ifashishije application ya Pozo Delivery turakugezaho ibyo wifuza uko ubyifuza. You already know my people out there. Ya jere mukombi ya God Bad Boy Shata kula believer champion mosa konkala for free. The teacher, the preacher, conductor, vibrator, Mr. Dreams, the top baddest, the true connector, the true monster, the true hustler. I live the life I love, and I love the life I live. I live. The most unusual guy, the top shatter, number one Amaji the Black, the top shatter, baddest man, the top boy. Shatter, the bad boy, amen. The top shatter, my youth. Yeah. The top shatter, Urubula King. Yeah. The top shatter, Uruhinja Hitmaker. Vamuri byo bintu byinshi turi gutwara umwanya w'ubusa. Man. Okay, twagiye mu mirongo, twagiye turatangira muri hadiko. Uyu munsi nabateganyirije. Reka tube serious kuri kuri bya bintu by'ibiganiro tujye dukora ngo ngira ngo twakoze ama season menshi yo kuvuga kuri ama J the Black. You know. Ariko igihe kirageze ngo sindwane n'umutima wanjye mvugishe ukuri kumvemo. Sibyo. Kumvemo nanjye mvuge ni wenda ndabivuze. Yego. Uko kuri nuko amaji. Ngira ngo dutangira episode ya mbere y'ubuzima bwanjye nababwiye ko nari inyoni. Yego. Kuruha kwa rukuri nahishe narakuriye mu muryango w'abakire. Je peux aussi parler le français. Eh kugira ngo wumve ko nakuriye mu muryango ukize bro. I can speak English. Nubwo ntari kuri level yo ku speaking uko wenda abantu babyumva cyangwa uko nigenda terminaison zayo zigenda zimera. Hari impamvu nagiye kurya inyoni. Nuko nabaga ngiye kureba ba bana b'inshuti zanjye kugira ngo bari babaye ubwo buzima mu buzima bubi kugira ngo ntibi biryo byo mu rugo ngo bigende bite nzabizire mu rugo bigende nabi. Icyo ni kimwe. Naje nabyanditse man. Singibise. Ariko kugeza uyu munsi ndashaka ko tubanza ku kintu cyitwa Yago TV show. Kugira ngo wenda abantu batugira ngo ni ibintu byo kwitwikira. Ngira ngo Yago TV show ijya gutangira urabyibuka. Ariko aho igeze ndahabona. Abifasha ndabibona. Inama nagiye urazibuka kuri Yago TV show. Yego. So ubwo turi gukomeza. Yego. Sinzi nimba ari indwara ndwaye yo gukora ikintu cyo gufasha
without income. Hmm. Gufasha abantu nitaye ku cyo ndi bwinjize. Yego. Let me brand my boy, bro. Bruce Melody. Namurezi igihe kirekire kingana n'imyaka myinshi mani. Komera amaji. Nigira ikigoryi. Nigira imbwa. Baraduteranya ntibamenye ibyo ari byo. Uri kunyumva neza? Ndakumva amaji. Ninjye ubwiye Bruce Melody ngo reka kurapa. Birashoboka ko ushobora kuririmba kandi bizavamo icyo biranditse mbere yo guhorana yego TV show comments z'abantu I don't care maniga maze imyaka mfite umwana ndi kurera ku buryo nawe atabizi namwiritse abanyamakuru ubwo nkimara kumubwira reka kurapa kuko nawe yari umuraperi bro twarabiganire mwereka abanyamakuru ntibashobora kugufasha ba Mike Karangwa ba Claude Kabengera abo nari nshoboye nyine ubwo ndi kubabwira urugendo rw'umupeti wanjye nari ndi kurera yego nigeze kumufungirwa igihe yari agiye muri Cox Studio twari Nyanza I remember ndabizi ko n'ababyibuka ndavuga nti basi bamfunge ariko Melody agende basi ntawamenya ejo cyangwa ejo bundi ubwo yari agiye gufungirwa iki amaji twari twakoze show manager turamubura tubura itiki dutahana Melody yari afite flight ya mu gitondo yo kujya muri Cox Studio komera amaji komera ihangane kabisa kugira ngo ubone umuntu w'umugabo arira umuntu w'umugabo ufite abana arira amarira ka ikibazo ninjye uzayo marira hano ari kuva yatembeje go mu ndi giye kirekire twakomeje Melody yigeze gukora na accident nanjye zirenze imwe turi muri Nyungwe turi muri Super Level ndamufata gerageza gutega bus ndamubwira ati ndacyagufite sinzi niba muri kunyumva ndakumva ndamujyana no muri show atari yateganyijwe kuririmo kugira ngo mwerekane ejo cyangwa ejo bundi bigende neza turi kumwe neza aho ngaho aza gukora accident mu masaha 8 z'ijoro aribwo yaratangiye kugura imodoka icyanshimishije nta wundi muntu yahamagaye ku isi yaravuze tamaji hano ku cya mitsingi nkoze accident nagiye nambaye swime gufata uwo muhungu kugira ngo mujyane kwa muganga n'iyi by'isi byavaho ibyo by'amamodoka ariko mbone wa muhungu wanjye natangira kuva kera n'amakampanis menshi buriye nagiye mujyanamo nkamubwira nti nibyanga nibyeshuwa kuri njye bishobora kuba d'accord kuri wowe nigeze gukora kugira ikibazo cyo abantu bamfata nk'umusazi kubera iki kubera ko nakunze gukura kuva kera mfite umutima wo gufasha amaji ubu ngubu wicaye hano ni wa muntu wafashije ba bana ku buntu for free bakajya ubu bari mu kazi
nibikoresha abantu bamfashije kubagurira barabijyanye ariko ntibabijyanye kubijugunya barimo barabikoresha amaji kubwira ubu none hangaha ni wa maji wicaye kajya kwa Yago for real n'umukameramani wawe urabizi jaja havuga ati fire ko wafashijwe ayo mafaranga wafashijwe nta kuntu wafasha abandi urambera umugabo amajini we wafashe Bruce Melody akamwigisha imodoka agakora kuri vura bwa mbere yego amaji rero dukomeze numuntu Melody yafashe amaji yasinzira wenda tiyorosha akamufubika ndabyibuka amaji agafata amafaranga yagombaga kwishyura inzu twabanagamo na wenda na Melody aje kunsura hari umunsi yigeze kugira ikibazo Melody nimba uri kumbona gutya ntago naje hano gutwika mpene igihe turya imineke n'amarindazi urabyibuka Nyarugunga tubakwafa nibyo n'ibyanjye nawe ariko ndi proud yo kuba Bruce Melody asinye contract z'amafaranga angana kuriya twaratangiriye kuri zero ari njye wabigizemo uruhare none abanyamakuru bakaza kumbaza ngo kuki bamananye na Melody ngo ntwaye mu modoka namutwa namwigishije imodoka amajoro mu masaha 9 nta na peri mu muntu afite rekavuga uzajya ukata gutya komera amaji komera kabisa komera Melody inzu ndaramo niwe wayubatse yari umuyede nje nawe komera amaji maze iminsi mbona inkuru Harimuru nabonye Harimuru merutse kubona muri buka ko twigize nigize kuvuga ninza zashimishwe no kubona Majid Black yiyunga na Bruce Melody twageze no kubitegura turavuga tutereka tubikore umwe muri bo arabura sindi bumuvuge ngo na Majid cyangwa wenda ni Bruce Melody arabura abura kubwa impamvu ze runaka Majid Black arampamagara ambwira ati hari icyo nshaka kubwira abanyarwanda arambwira ati yagonda ashaka kugushimira ariko none hari icyo nshaka kubwira abanyarwanda naje ndabwira na kibazo amaji ariko nanone rero ibi ntagari byo nari niteze ntagari byo nari niteze gusa amaji ni umuntu w'umugabo nimba dufite inzu mu gi wa Kigali mu Rwanda abantu bifuza kwifotorezaho umupeti nafashe kuva ari umwana akaba ari we muntu ushobora kumwira ati karibu urumva nta kintu nakoze arimaze gusobanura abanyarwanda mbabwira ni Amaji The Black yambwiye ati hari ukuri nshaka guha abanyarwanda ambwira ati hari ibyo numva nshaka gushyira hanze ati ariko ndashaka no kugushimira yago ndavuga ni okay nta kibazo uje tugane kuko hano kuri Yago TV Show ni nko mu rugo waramfashije buri muntu bamfashije cyane Yago TV Show wayibaye hafi bamwe badushinza ko atari yacu turakomeza turakora urakomeza uravuga uti ntari bi mujye mubareka bakomeze bavuge mwebwe mukomeze mukore ibikorwa bizivugira hanyuma amaji warugeze nyirango nk'ikintu cya kane ariko na mbere y'uko ndadukomerezaho ndagira ngo tubwire ibi bintu wabiteguye mu gihe kingana iki maze iminsi mbona ama interview yawe nabonye interview yawe na Bruce Melody muri mu modoka yemirene kuri kwisibo avuga ati mwabagabo ndababonanye narembonye n'ikiganiro cyo bakoranye na Emirene nubwo ntakirebye ngo mbe namenya ibyo mwavugiyemo ni nayo mpamvu ntari bukinjiremo cyane kuko ntabizi ibyo mwavugiyemo ariko ibyo aribyo byose yanakubajije kuri Bruce Melody ibyo mwavugiyemo rero kubera ko ntarabimenya reka twirebere ku byo wanditsanga ibi bintu wabyanditse mu gihe kingana iki nibingahe bishingiye kuki bitudusobanurire njyewe ibi bintu by the way reka mbihere kuri Riderman Riderman yambwiye ko mfashije mu buzima busanzwe ariko yakunze talent impamvu y'ibi bintu byose nuko Bruce Melody atambereye umunyeshuri mubi kuko mbona Juno kizigenza
nkabona Kenny Saul nawe yafashe ya maboko nkuko nabimukoreye nawe ari kubikorera abandi nabo mbabwira ngo nimugeraho mugera muzafashe yego ariko melody namufashe atari mu bya rebo nazibaho umwana rebo ni mu mutima melody namufashe kera cyane anigiye atabimenyaga ariko nakugize kube nabonye inkuru bintu yanze kurimba mu bukwe kwiki n'ibikingo ni nawe muntu wantwerereye amafaranga menshi mu bukwe bwanjye Bruce Melody amaji harahantu navuze ngo twagerageje kubahuza kugira ngo muganire muhurire mu kiganiro kimwe muniyunge mvuga ko harimo umwe usa nkaho yabigizemo biguru ntege kugira ngo wenda bitana basinzi niba ariyo yari tageti ntege byari biguru ntege kuko tutari twakageze kuki kucyo twifuje w'icyo nifuzaga yego ni nko kurera umwe ubumeze nk'uri ku graduating jewe ubu rero nicyo gihe kubera ko wiyemeje kuvuga uti ngereka ukuri kose abanyarwanda bakumenye bakumenye bave mu gihirahiro kugira ngo tumenye hari ibyo bitwanga gutwikira indirimbo ngo igiye gusohoka no nose urabona imana itari kubinkorera indirimbo giye gusohora imizirayeli mbonye nguyu atsigiye n'umupira ibi bintu bikubayeho nk'umuntu nawe nibwo wamenye agaciro kabyo hari igihe imana iguha igihe cyawe kavuga ati nubwo wakoze ibi nibi igihe kirageze ngo nkwiture ariyo mpamvu nakubwiye ngo mbonye icyambu nari naramubuze muhamagara akambwira ati ibiki n'ibiki ariko icyo mbonye nuko Imana iyo wakoze neza ariko ibi bintu izi action ziri kuba muri kuzibona ntago rero Imana yanyibagiwe kuko nanjye sinibagiwe abo nagombaga guhereza ubufasha yego niyo mpamvu nimvuze niba aricyo gihe koko cya nyacyo cyo kugira ngo abanyarwanda bamenye ukuri bamenye ikiri hagati yawe na Bruce Melody reka ukomeze kuturamburira hari aho wari ugeze biba ngombwa ko dusa nk'aho abacumbikishirije aho kubera ko twagombaga gukorera surprise kubera ko mbonyi uko byamera kose mwagombaga kubonana mwagombaga no guhura ariko noneho biba ngombwa ko dukomereza aho ngaho ndagira ngo utubwire hari icyo rugeze uvuga ngo njya mwigishije imodoka ya majoro twakoranye accident hanaha bigenda gutya na gutya yakoreye accident ku cyamitsingi njye munahamagaye wa mbere tekereza ko ibyo bintu uri kumbwira ntari no kubyibuka biye uriya muntu yari amani ufasha melody ntago yari ama G the Black ariyo mpamvu wabonaga amarira ashoka ku maso ibyo bintu ndabyibutse nanone ariko nagarutse muri mood sibyo yego melody it's my boy nubwo atanabimenya ku mutima narwanye ishyaka ngira ngo amarebo twagiye tubanamo no kujya muri za super level ndanashimira na Mico the best kuko n'umwe nawe mu bantu yashakiye inzira melody kugira ngo ajyemo melody yaririmbye ndi umwe mu bantu bashatse gutegerwa indege nk'uko melody yabiririmbye ko yafataga nk'inzozi nkamubwira nti melody ko ngiye gufasha Urban Boyz Cyangugu bakaba baduha amafaranga yo gutega indege n'icyumba yararyamye mbona ndakibuka nabwo byuka inzuzi zibaye impamo tubonye ko igihe cyo kugera icyangugu ari gito tutaganiriye turi mu ndege tutari twafiringa abaserivi nyine ugahita ugerayo tusiba utiriwe nta kintu uganiriye na mugenzi wawe ntutanabonye ukuntu mu ndege iminota ingahe dufata imodoka tunyura ku butaka tunahuriramo na accident melody amera nk'uguye muri koma ndamuterura ni nk'uruhinja rwanjye
ndavuga nti byanze bikunze turagerayo tura performing aba mukarujanga barabizi aba bari sharabo mudenge arabizi Claude ego so nari ndi kuri mission yo kugeza umuhungu wanjye hano nari yariyemeje nimba avuga ngo peace kuba sani bose aho muri abanyamakuru bakaza kumbaza ngo kuki ngo tagushimiye kandi yavuze peace kuba sani nanjye ndi umusani men barashaka konfri kandi ntibazi ko njyewe umuhungu wanjye namuronshinze na Riderman yarandonshinze nuko atabipfa kubikubwira melody akaba yaronshinze Kenny Soul akaronshinga Juno naba Juno bazaronshinga abandi nimba ari abantu batekereza ariko dukura abantu mu gihirahiro cy'urwango rwo kwirirwa tu ariyo mpamvu nimanya makuru ndabizi baramamagara ati muri gutegura indirimbo muri men ntandi indirimbo twarazikoze mwarazumvishe nari ndi hariye mu kazi nari ndi gusigasira ibyo natangije kandi ndi daje nkuko nakubwiye ngo ejo bundi ngo mu ndirimbo ngo ndimbwa navuga mparaho sigasira umuhungu wanjye amaji unyemere musubize inyuma gatoya ntagendeye ku byo wanditse ntagendeye ku byo wanditse ngira umbwire itariki n'umwaka wahuriyemo na Bruce Melody umbwire nibihe mwagiranye mu gutangira umuziki kwanyu ibaye ngoma ko tujye gusasa inzobe dufate umwanya rwose urambuye tuganire ngewe nakuri Kanombe ayo ni amwe mu magambo yanaririmbye muri Bado sehona nakuriye mu ruturu navukiye mu ruturu sunkurira Kanombe hamwe nakubwiye najyaga kwiruka gashaka ibyo bintu by'inyoni ariko nza kugera mu kajagari I Kanombe ntangira umwuga wo ku man no mu kajagari Kanombe ndi umwe mu bantu bazanye mashine bwa mbere computer Melody, Wobita Zenox, ba DY, ba Janvier, bano Janvier wambika abastar muzi. Yego. Ndamwumva. Eh baranze. Baranze cyane kandi Janvier ni no wakiye tatouage. Urumva ko nari mfite team nini. Harimo abo bita bamucenga rupfu. Harimo abo bita ba Poji. Ariko nkakunda kureba umuntu ufite impano. Ubwo ni muhe mwaka? Ari muri 2006 na kari. Ni ntago mbyibuka ariko haraho. Umupeti amanuka afite umupira wa karere na CD. Arambwira ati mvuye kureba Skizo muri KGB. Eh ni Henry Niski n'umuntu umwe muri KGB. Mwumvisha akagoma yanga kukumva ariko ubwo ngenda banning uri umwumvishije yes yanze kubyumva ijambo namubwiye icyo kintu mu gihe agaciro naramubwiye ngo icyo bigusaba kugira ngo ibintu byawe bicemo ni ukumba iruhande tugasenyera umugozi umwe ejo bundi turi kumwe ubona n'imanyamakuru ya nkuru yari ripitinze nyuma y'imyaka ndavuga rero Melody ndabona ndi gusubira inyuma muri muziki kubera gufasha abantu kujya mu bintu bitama bifasha abantu umusaza arambwira ati biragusaba ko uba iruhande Melody
Yes. Mm-hmm. Tinye impamvu umwana wa Melody twa Brita wa Majaki twa Babita. Ise kintu uri kucyumva? Ndacyumva. So ntago rero Melody ubwo sinzi ikintu navuga murakomeje haraho hari byo hera uvuga ati namweretse abanyamakuru nagize gutya nagize gutya namwigisha imodoka ndagira ngo tugaruke ku bintu wanditseho ngaho amaji tubigarukeho tuze kugera kuri cya kintu cy'umuzi cyatumye amaji the black ageraho adacanu waka na Bruce Melody mu gihe tumaze iminsi ndatubonanye mu modoka wabyivugiye uravuga uti abanyamakuru byose buri uyo uri kuri tafari hari igihe ushyiramo ibyatsi amazi byondo nyine mpaka rukarakara yawe yujuje ukazana iforomo ukakora iki something like that uzabaze DJ Pius mu ndirimbo yitwa agakaye banze Melody burundu ntago bamushaka ndababwira nanjye ubwo mvuyemo Melody mushyiramo by force ubaze banizo yo bita ziyada barambwiraga ati no Melody ni ibiki twe tukabwira njyewe atari mu bwo tubyihorere bazanamo na Satbi w'u Burundi ndavuga ntaririmba basagaragaremo ariko focus yanjye ni Melody uri kunyumva neza nino wari ugiye kurimba chorus ya Nyabarongo ndavuga byawe bayi too much ndavuga reka muheze twara yarangije turi ku ishuri Kigali ngari ibyo bintu byose mbavuga ashobora kuza kuvuga ngo wenda ndashyize ukuru hagaragara ariko ndamukunda be it's my boy nubwo mucuki ubu nicyo muri collab zimwe na zimwe wagiye umufasha batamushaka yes tugeze ku nubwo atabimenyeshwaga tugeze ku kindi bamukoreye amaji kuko ndabona urupapuro ruruzuye rega ndagira ngo tunibutse tunarebe tuze kugera kuri wa muzi Melody ni umwe muntu uziranye na mama wa mbyaye twararagendaga iyo twasondaga tukaryama kwa mama akadufata kimwe nk'abana be icyo ni ikindi ibindi ni n'upamera fashion aramuzi kuko ni murumuna wa madamu wanjye kandi nawe twakuriye ikanumberega ndi kukubwira none umupamera fashion akaba ari umuntu wagiye washatse kujya muri ati Rwanda Bruce Melody ari judge ariko kubera imyaka bikanga ariko si twashakaga gukoresha ruswa cyangwa ikimenyane hanga no kubimubwira Melody ni haro iyo mbimubwira ntago yari kuba ati dukomeze mucenga rupfu wa Poji school fest piano the groove man nawe nari namuzanye muri black gang niwe ninjiwe mukuye mu bantu yakoraga ndamuzana kugira ngo akomeze akorere ba bantu ndi kubona bafite impano yego bari barimo ubwo na Bruce Melody ni wahubwo nyine nareba gufite impano ishobora kuzatera imbere aribwo namubwira ngo wirapa bo tukaba turi kumwe batabizi okay mucenga rupfu yaranani nejo bundi nashatse kumwigisha gukora firigo ahubwo azana saga mu banyeshuri banje ndamwirukana vuga wowe kuva twarahereye muri music bikanga no muri frigo nkabona mbona ukizana ubu discipline go apoji uyu turi kumwe bari mu rugo yego kandi bose baramuzi school face nabonye njya mu bintu byo gufungwa ibyo byabwenge nawe ndavuga ni uyu reka
nawe mbe mushize ku ruhande usibye ko atanagarutse imana ishimwe sinishimira gukora ibintu nzatekereza nyuma nka ntavuga ko nataye umwana Jimmy Cliff arabizi numunyamakuru kukibuye aho bita kuri radio runaka ninge wamuzanye mukura mu rusengero ni wowe uzi piano ngwino tujye ducurangira utuntu umusaza yego twebwe twirikodinge hakazo bita Zenox Empire zeno numuntu w'inshuti yanjye ku mutima ubu ngubu asigaye afite iduka acuruza ibintu byose ntago yambereye umuntu udasobanutse urikumva abantu ngenda nkubwira yego ndabumva umuntu muzima ushobora kuzatera imbere akaba yateza n'abandi imbere kuko nk'ubuzeno hari abandi nawe yateje imbere kuko ntago yigeze aba ku giti cye ngo yifunze yego even nk'ibyo nakubwiraga byo kuri melodi kuko n'umuco nashakaga ko twese tuzamukiraho buri umwe twese dufashanya hari uwo bita ushari kinya trap gang ndamuza avugisha ukuri uzamuhamagare ko akimara gutangira gukora music abantu naramuhamagaye aza mu rugo iwanjye muhimanuro ndamubwira ati bro menya ibyo ugiyemo menya ibyo ugiye gukora nugenda gutya na gutya bizagenda gutya na gutya I swear to my God yego kenya trap gang uzarebe mu ndirimbo yanjye yitwa ceceka ikibazo cyawe harimo bita gatonyanga slum drip harimo iyo mbonye umuntu afite iterambere nifuza kuba namwakuraja kuko ntagomba nzi ko nawe ejo ashobora kugira icyo yamfasha cyangwa agafasha umwana wanjye cyangwa undi none yego Isam you know Isam I know him you know if Dex you know a big Godwin twarafashanyaga it's a comeback ingana we ariko ibyo byose ni produit nabaga ndi gukreya kugira ngo turebe ko twafatana urunana tugatera imbere Davis D niwe watumye mvugisha ukuri kose gushoboka bro kubera indirimbo yakoze yitwa itara icyo mutari muzi kuri Davis D it's my brother from another mother bajije mama wa Davis papa wa Davis D ukamubaza kuri mama wanjye usanga n'ubundi ari abantu baziranyeho something like that ugatukubitiraho Jay Polly n'ubutame Ja X ibyo byose ni famili bya ya famiye atari reka mbirangirize rimwe ibi ngibi byo kuvuga ko naketse ko ari indwara byo nabivuzeho ibya yago TV show nabivuzeho ikindi kintu Ken CTV One yaranyaspiye mu buryo bw'imikorere gute okay Kensi ni umuntu nakuze numva Kensi ni yakinnye filime filime yitwa Ngunda si yo yakinnye filime nge muza akora kuri studio ndaburetse iyo filime yitwa Ngunda yarayikinnye na maji yakinnye bita Ngunda Kensi ni umu hard worker icyanshimishije ni ukuntu noneho yamaye akazi wa muntu nari mfite mu nzuzi wanyespiye mu buzima nari bimwandikiye namubwira ati umusaza iyo bakwirukanye uri na urashakisha ukikorera ku
kugeza uwo ngo ufite gasoji ubundi umufana wa gasoji jewe kubera iki kenzi byonyine so firigo zo mu rugiwe climatiseur zo ku kazi ke ibintu byanjye birimo imana pe bigenda bingarukira ineza igenda igarukira reka turebe cyane makina komera mucenga rupfu yaramombe ya poje turi kumwe school face arahomba piano sinza maherezo ya piano naba the groove man wakoze indoro indoro yawe ya Charlie na Nina ninge wamuzanye harya piano piano se nakoze indoro indoro yakozwe na pastor hari indirimbo man piano de groove eh hey, yakoze ya social sinzi indirimbo social yakoze ya social na Charlie na Nina yego urumva ko ni byinshi umuntu abafite Zenox fresh cyane DY fresh asigaye akora ibintu by'ubwatsi AutoCAD AutoCAD Mr the best Shauri the best mwana ngira ngo no mu biganiro byabanje nabikubwiyeho sinshaka kubigarukaho Fireman yakeneye inama nyinshi kandi narazimugiriye ndi kumwe na Yago atari Yago Yago wenyine and Davis is my family ibindi nibikira camera fashion nirudi kwa mama ziada gakai accident kurya marindazi irindazi n'umuneke kudafata kugenera kudafata amafaranga y'inzu nkagura mirindazi n'umuneke bakanyirukana melodi nayo menye Kigali arena kumfubika nkamufubika ahanga nabyo wari wabyanditse kumfubika byose ndi kwa nanditse ibintu biri original evidex on the beat nkore indirimbo ariko nawe nasanze muri situation itari nziza bitewe n'ama studio yakoreragamo Riderman the big boss wanyeretse ubuzima akamfasha nta nyungu ariko nawe ubu ndabizi ko success ndi kugenda mbona nawe hari niwe nawe ari kwishima nubwo atayo babwira simbizi Mico the best abanyeshuri barangije kwiga ubu bari gukora bagera muri 41 indirimbo ya Davis D Corey yatumye mvuga ibi bintu gusura Jay Polly kurya inyoni kugira ngo numvikanishe ko nari ndi kugendana n'abantu baciye bugufi y'ababakene mu rugo huzuye umuceri Fireman we ntabwo umugaruka ko twamvuzeho intwererano Bruce Melody hejuru niwe anwerereye cyane kujya indera nkeka ko nshobora kuba ndwaye mu mutwe kubw'ibikorwa nkora abantu bakampemukira nkakomeza nkabikora twabivuzeho bakandeba mu mutwe bakavuga turi muzima yego ibyo biranditse ngibi nushaka kubifotore kwigisha imodoka melodi byo nabivuzeho kumufungirwa nabivuzeho wabivuzeho abanyamakuru nabavuzeho nareka kurapa amaji ngazingura urupapuro rwawe ngira ibibazo mwibariza tunagana ku musozo kubera ko ibyo ari byo byose abanyarwanda bamaze kumva ariko warangije kumva ko ibintu mvuze twa nago naje muri harya ni ibintu wapanze yes bantu babyumve neza ko bimwe mu bintu ngiye naguhamagariye cyane arinzi ko turi bugane kwa wari wambwiye uti ndashaka kuzagushimirira abanyarwanda icya kabiri utari ko hari ukuri nshaka guha abanyarwanda bakamenya ukuri tukareka kujya tubakina tubakinisha ubushize umunyamakuru umwe yatuguye hariwe Emirene nta kintu twize tuvugana nawe
kwari komereje ariko abantu babyibajijeho ngo Bruce Melody bamubonanye na Magic the Black bibi kibazo ndagira ngo utubwire kandi udacekura ni uko avuze ngo uri muravugisha ukuri ikintu nyamukuru cyatumye uyu munsi Magic the Black ashobora kuvuga story ye na Bruce Melody akarira amariranga na kuriya ukabona ko ikintu gakimufashe ikintu nyamukuru cyatumye Bruce Melody adacanwa kana Magic the Black niki ibyo byose wavuze ariko hari ikintu nyamukuru gisasira ibintu byose kandi ntubeshye uvugishwe uri nkuko yemeje kuvugisha kuri niki Magic the Black urabona turi abantu ikintu cyatumye tudacanwa ka ariko ni nabyo buriya iyo animateri ari kumwe n'abanyeshuri buri abanyeshuri ntago bose ariko bamwumva yego haraba bumva banga ntago melodi yabonaga ishyaka nahereye hasi mu rwanira nkuko nababwiye byose kugeza mugejeje hano ageze nubwo nawe yirwaniye buriya bira byose mubona yagiye Tanzania yakubimba mvuga nti yes muhungu wanjye komereza ibyo mbona yeshuwemo nyine nabaye ni materi kuri we kandi ni materi ihanganye n'umunyeshuri ashobora kuzamo amarambo ye definitive yego so icyabaye nuko tutigeze twumvikana kandi ntigeze nanamusobanura nanjye mfite ikosa ry'uko muri inyuma ariko iyo mbimubwira yari gukora iki ntago yari gukora hard work nk'iyakora ubu nuvuga ngo rero icyatumye havaho connection ya Magic the Black kuko impamvu njye ndimo kubaza kino kibazo hari indirimbo hari umushinga wigeze kunyumvisha ndi mu modoka yawe urabyumva indirimbo yitwaga ikotomoni iyo ndirimbo twayiburiye irengero nigeze no kubikubaza urambwira uti mu gihe njye na Bruce Melody tutariyunga izo ndirimbo ntazo muzungu tuve mu by'indirimbo njyewe nari mfite nari ni nka escort w'umuntu wanjye njyewe nashakaga gufata Bruce nafashe from day one nkaba mugejeje hano hagati na hagati nyine hajya hazamo ama weekend hazamo ibiki n'ibiki so icyatumye rero ibyo ngibyo byose navugira kuri kamera ariko warabizi nagira ngo noneho mubwire ko rwari urugendo rurerure mani ariko respect yambereye umunyeshuri mwiza ariyo mpamvu nawe yatangiye kwigisha abandi kandi umuntu uzakinisha melodi muri bungabo ba Juno n'abandi arabizi ibyo uko bizamugendekera arabizi kuko ndabizi ko ajyaganira buriya nawe amaji yeah. Urasa n'uyobye uburari ikibazo nakubaje sinzi niba wagiye ndakubwiye ngo njyewe na melodi twari inshuti mu buzima busanzwe nge ndi kuri mission y'iki yo gufasha melodi ngo afate indi ntera ntabwo yari bifure rwo mwaratwikaga no way ntago twatwikaga none se uyu munyeshuri wamuhaye ramvoye baba batwitse oya sawari kuki uvuze ko wari uri kuri mission nuko ari umuhungu wanjye none se uyu umwana wakosheje ukamukubita ikinyafu wa mugani we aba ari uko umwanze n'urukundo dufitanye man ni umubano uri hagati yanyu namwe yeah. hagati yawe nawe yeah. mm-hmm. mu gihe bamwe babifataga nka bifu iri hagati ya Bruce Melody na Magic the Black turayita bifu cyangwa turibuyite bifu hari ababigenderagamo nkemera kubigenderamo kugira ngo izina rye ndi pushing cyangwa se nawe akabigenderamo kugira ngo izina ryanjye ari pushing ari byo byibi wabonye bamfatira mu modoka ye so icyo ntavuze ubwo nta kibaho yeah Mhm. Ikindi kibazo Magic the Black. Yeah. Ikintu cyabaye hari ukuntu bavuga ngo imbarutso. Imbarutso.
yo gukuraho connection iri hagati ya Majid the Black babantu bakuriye muri Black Gang babantu basabanaga babantu babanaga mu buryo bwo ku ruhande rw'umuziki babantu bagiranaga inama babantu umwe yafungwaga undagahita mugeraho umwe yakoraga accident undagahita hagera kugira ngo habeho intandaro yuko noneho Majid the Black adashobora guhamagara Bruce Melody mu gihe ari mu kibazo cyangwa Bruce Melody ngahamagara Majid the Black mu gihe ari mu kibazo iyo mbarutse yabaye iyi yabaye iterambere rya Bruce Melody cyangwa ahubwo njewe ndakubwira ko iterambere rya Bruce ari yo nsinzi ya Majid the Black aho rero ushaka kubinyuza sinza hariho kandi nabivuze guhera kare iterambere ry'umuntu nafashe tukaba inshuti nawe akamfasha burya impamvu rega yandirimbiraga amakorus nuko ntari nshoboye nanjye kuyaririra win-win ariko nje target nari mfite ni iyi ngiyi yo kumva ko hari aho ageze ni njye wabanje turahura ndamukurikirana none ubu nawe kugeza ubu ari kunkurikirana turi gukorana byinshi twinjiye mu tuntu n'utundi kugira ngo kino kiganiro njyewe ndagira ngo abantu baze kunyumva neza ubushize hari ikiganiro nakoraga nkajya mbwira abantu nkababwe ariko iki gikorwa njye sinkemera nkideklara hakiri kare kugira ngo abantu n'ubundi bataza gufata ibi bintu nko gutwika na gutwika banzu nyumve amaji kugira ngo abantu badafata kino kiganiro nko gutwika bagifate nk'ikiganiro cy'ukuri kirimo ukuri kwinshi Majid the Black arimo kuvuga niki kigiye gukurikiraho ni urukundo rwanjye na Bruce Melody wanjye itaye iwacu akiza Imana mu gihe wewe ubyita ko ari urukundo ama Bruce Melody areba kino kiganiro ahubwo noneho bigahita bijyamo hagati ajya mu mwanya munini hagati yawe nawe nago ibyo bintu tekereza byaba bikamubuza se kuba kubita ibinyafu nago reka nkubwire ikintu kimwe okay reka ahubwo nkwe ikintu ushaka kuvugaho nagaragaye mvuga ku bintu by'ibishego hagati y'indirimbo ze wari wakibagiye kukimbaza ngaho kimbaza oya bivuge nta kibazo wagaragaye oya hari n'andi ma interview ugaragara uvuga ko Bruce Melody atakubereye umwana ni attention petit attention wirengera yu mu bintu nakwigishije ntago ibyo bintu birimo nanjye wenda ngavuga nti inspiration ziraryana hari n'igihe indirimbo igucika ushobora kuririmbira umwana wawe akaririmbo kagera nawe nze abantu bakagukunda nambwiye ati yu attention ntago ari ukumwanga ni ukumukebura biriya nta ariko naramukebuye neza n'abazikunze nibyo n'akazi kabo ariko zamugejeje kuri success ukeka ko kino kiganiro Bruce Melody namara kukibona hari bukurikire wiki namuronshinze nta kindi nshaka kubivugaho mfite n'abandi ngiye kuzana aribo nk'abari ba Pamela Fashion yego turi mu tuntu n'utundi agace gasoza ariko ndishimye ku mutima amaji turi mu tuntu n'utundi agace gasoza ikiganiro abari bwandike muri comment ko Majid the Black ibi bintu bitatu ngiye kuvuga Majid the Black impamvu avuze ibintu byose yasinze kuko nge turi kumwe ariko hari abari bavuga bati Majid the Black yasinze Majid the Black avuze ibintu kugira ngo yongere atwike kubera ko yarazimye mu muziki ntitukimwumva hari abari buze bavuga bati Majid the Black yarwaye turoma yuko Bruce Melody yego yaramufashije nibyo twese turabizi ariko yarwaye turoma ko Bruce Melody amaze kuba umustari bahita ntibacana uwaka Bruce Melody arakomeza arikorera amaji ajya aho ngaho ngo nafashije umuntu nawe azasubira inyuma mfashe bikarangira wa muntu amusize none Majid the Black akaba arimo abangamirwa n'iterambere cyangwa se na success ya Bruce Melody buryo umunyeshyari ntago yanabivuga yago yakuri ikiganiro nk'iki mfite ishyari rya Melody nanagira ishyari ryiza buri arega amashyari arukubira reka tuvuge ku wa mbere nari nkubwiye ari uvuge ko wavuze ibintu bikore ko wasinze
uwo nyine ni akazi ke me naririmbye indirimbo yitwa umuntu buri wese agomba kuvuga ibyo ashaka ariko niyo ambaza impamvu nasinze ntayigusobanurira kuko n'ubukwe bugira reception kandi nago abamo fanta gusa urumva njyewe ubivuga avuga ibyo ashatse avuga ibyo ashatse abari buze bakavuga ko urimo kuzamukira kuri Bruce Melody kugira ngo kubera ko wewe wazimye ehe narazimye nyine utakikora imiziki bene ngo ikundwe cyangwa imenyekane bakavuga bati buriya maji arimo aravuga kuri ya Bruce Melody kugira ngo yongere byibuze agaruke mu matwi y'abantu yongere avugwe abo bo niki wababwira nababwira nti se nimba ndi kuzamukira kuri Bruce Melody ndi no kuzamukira kuri Israel Mbonyi abo twabarangije dukomeza twabarangije abari buze bakavuga bati impamvu amaji the black avuze bino bintu byose nukubera ko yafashije Bruce Melody turabizi yaramufashije nibyo ariko Bruce Melody giye cyarageza muri The Black abu munebwe mu muziki turebe ari kuri iki abu munebwe cyangwa se ntiyakongera gusohora imiziki amaji The Black ajya hehe ajya mu kandi kazi ako kazi rero kabaye gute kabaye successful bawitonze hanyuma abona Bruce Melody arimo arazamuka cyane arimo arakubita ibinyafu akubise za Samo yakubise za Budabi akubise za iki ubu ngubu afite noneho indirimbo ya The Ball irushanwa rya basket irimo kubera I Kigali yamaze gusinya amasezerano na Kigali Arena ameze neza ari mu muhanzi bahagaze neza mu gihugu cy'u Rwanda amahanga yose arimo kureba amaji The Black arimo aravuga kuri Melody kugira ngo amutwikireho kubera ko yamaze kumusiga ariko niko bimeze yamaze kugusiga yaransize no se ngiye Kigali Arena n'inkingi y'branding urashaka kumufata ku ishati ngo muzamukane attention none se ubwo naba nshaka kumufata ku ishati akantwara mu modoka ye ibintu byo kudafashanya nicyo kibazo rega umufite ikibazo cy'amatsiko kirimo aho hagati nta kibazo cy'amatsiko uravuze uti yaransize yaransize ariko nubwo igiti cyashibuka kikagira amashami runaka hari umuzi urumva neza ntago ndi kumwiyemeraho cyangwa ngo ndi kumuvuga nabi mu bantu ariko icyo nishimira nuko twahuye nkamubwira ko nakunze uburyo yansizemo muri kirya gihe muri ya interview cyagiye muri mu modoka ubwira ati man wari umuntu wanje utaruzi ibyo ibyo nakuzi narabisigasiye yagusubije iki ibyo uzawe mubaze atazavuga ngo wenda na ariko numuhungu mwiza numwana mwiza naga ajya beshya yambwiye defo zanjye arambwira uti icya mbere urakazwa n'ubusa ntako nikamo ibindi na barabizi ati ku buryo ushobora kugenda nubwo wamfashije mu rugendo rwa muzika wari yibagiwe cyane ariyo mpamvu ubona mfite tentile ngiye mu gukora video shoot ati wari yibagiwe yes aho nandi navugaga ko hari abari buvuge ko ari uburwayi nkuko nawe uyize kugaruka hoya ntago nibagiwe nanjye naramushubije erega twaravuganye imana wishaka guhita ukonfirma namubwiye nk'uko nawe nagufashije hari abandi nandi gufasha nabo nibagaruka muri frigo bakaza bazambwira ati waratwibagiwe cyangwa wibagiwe ibya frigo ujya mu muziki icyo kintu nyine niyo mpamvu nakubwiraga ngo nanditse ngo nshobora kuba ari indwara yo gufasha ahandi hantu hose nkibagirwa ukiyibagirwa tukumvikana ako kantu iyo ngiye mu kintu nkijyamo nkigiyemo ku buryo nanjye nakwiyibagirwa nk'ubu nari ngiye kujya muri shooting ariko nabanje kuyibagirwa kugira ngo nkore kino kiganiro kindi ku mutima urumva ubuhotse amasaya dufata ariko amaji urumva ubuhotse original nta kindi kintu tuzumva cya urumva ubohotse mu gihe we ndonshinza album yanjye okay
turi kumwe na Century Park niho twibereye hano Nyarutarama turi kumwe na Pozo Delivery turi kumwe na Gorilla Games Amaji the Black twajyanye ikiganiro kirekire hanabayemo surprise surprise muzayibona kwayo cyangwa se mwara nayibonye kwayo ariko nzi neza ko kino kiganiro mumenyemo byinshi mumenyemo ukuri kose kw'ikibazo cyari kiri hagati y'uwitwa Amaji the Black na Bruce Melody kugeza amagingo ya sindamenya niba kirangiye cyangwa kigihari kuko mfite version kuko mfite version imwe ariko njyewe nkubwiza ukuri version yanjye yariyo ariyo mpamvu wabonaga abantu badushaka amakuru nyine nka mvuga ni no ngomba kubitekerezaho mbere yo kubivugaho ngomba kubyandika ntabwo ari byandika byo kuza kuri kamera ngo nanabyandike nze mbifite ntaza gusobwa amaji buretse gatoya Melody nawe naza ariko ntabwo sinkeka ko akabantu turi tuhamenye nzi icyo nakubwiraga njye na Bruce Melody mwavuze ko tudacana uwaka none turi no gucana uwaka cyane uri kubyumva neza nimba mutabyemera muzabyemera hashize igihe ariko ni umuhungu wanjye ku mutima okay ubwo rero ikindi kintu yanyigishije uriya kugendana n'abantu batari macuwa nawe birangira utari macuwa ari byo byanze nakubwiraga ngo wari yibagiwe ukurikira mu bintu bitashobora kuguteza imbere wowe ugakunda abantu cyane kurusha uko wikunda wowe so kugeza ubu ibintu by'amafi bifite umuntu ugomba kubikurikirana kugira ngo ntiyibagirwa nkajya mu mafi njye nkiyibagirwa ibi bintu by'ama makeup nibiki bifite manager wabyo ari we Pamela Fashion kugira ngo ntiyibagirwa nkajya mu gushakisha ibintu by'imyenda ibi byo mu mutwe by'amatentire bifite rando kugira ngo ntiyibagirwa nkajya gushaka umukwafere sibyo ibya music bifite evidex ntiyibagirwa nkajya kudiringa n'aba producer n'aba element nabo turi nabo yari mishinga hari ariko nemeye ko utabera hano cyarimwe mu gihe utari imana kandi noneho barahembwa bose ndashakaga guhembwa muri ibyo bintu byose reka dusoreza ahangaha message yawe ureba muri kamera neza message yawe kuri Bruce Melody nk'umuhungu wawe wizamuriye wagize uwariwe nkuko wakomeje kubivuga message kuri Bruce ntuzagire umuntu n'umwe uduteranya kubw'ikiganiro twakoranye kirekire gukoraho ubwo namubwiye yumvishe kugira ngo mutumva nta n'undi muntu wabyumvishe